fait ça chez moi. Le cas Baïkaze, c'est Abadou Kurikirana. Je suis le vrai pasteur Modag Jean. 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 Je Mwami Yesu. Iryo jambo rigaragara mu rwandiko Pawulo yandikiye abi Filipi cyo cya kane ku murongo wa kane. Pawulo yavuze ati mugumye kwishimira muri nyagasani, reka mbisubiremo mwishime. Pabari nakoresheje Bibiliya ijambo ry'Imana. Iri jambo rigaruka kabiri. Kandi iyo witonze cyane ugasesengura mu rwandiko Pawulo yandikiye abi Filipi, iri jambo ushobora kuribona inshuro 15 Pawulo arigarukaho. Kwishimira mu mwami bivuga iki? Iyo dutekereje ku byishimo tugira hano ku isi, usanga ibyishimo byacu kenshi bishingira ku bintu tuba dushaka. Iyo tubibonye hakaba ibyishimo, ariko ibyo byishimo kenshi biba ari iby'igihe gito, kuko iyo wifuza ikintu ukakibona urakishimira, ariko hashira iminsi ugasanga ibyo byishimo byarangiye. Kandi iyo turebye kuri uyu murongo tumaze kumva, kuba Pawulo yarasubiyemo kabiri ukanareba, ubona ko ari itegeko Pawulo ategeka ku bakristu bose ko bakwiye kwishimira mu mwami Yesu. Ariko ibyo bintu byashoboka gute hano ku isi? Ese kwishimira muri nyagasani bivuga ko udashobora kubabara, bivuga ko udashobora kubona ibyago? Oya, kuko iyo turebye mu Bitesalonike cya gatanu, Tesalonike ba mbere cya gatanu ku murongo wa 16, Pawulo kandi yanditse ati mwishime iteka. Ibyo byishimo by'iteka birashoboka kuboneka. Kandi tureba muri Yohani 11 ku murongo wa 35, tusoma ngo Yesu ararira. Hanyuma turamuba mu Baroma 12 ku murongo wa 15, uyu ni Pawulo kandi handitse ngo mwishime n'abishimye, murirane n'abarira. Ntabwo bivuga yuko rero mu gihe tukiri hano ku isi ko tutahura n'ibyago, ko tutababara. Ibyo byishimo Pawulo atubwira ko tukwiye kugira, cyo shaka ko tuganiraho, aho biba bishingiye ko tumaze kumva ko tukwiye kwishimana n'abishimye, tukwiye no kubabara n'ababaye, kandi muri buzima turimo duhura n'ibyago, kandi byose nta nubwo twarenganya Imana, kuko ibyo byose byakuruwe n'abakurambere bacu ko batigeze bumvira ibyo Imana yari yababujije. Nashaka turebere hamwe icyatuma tubona ibyishimo by'iteka ryose, kuko nababwiye yuko niba Pawulo yaravuze ati mugumye kwishimira muri nyagasani, reka mbisubiremo mwishime, urebye iyo mwishime iri muri forme ya imperative, ni itegeko bikwiye kuba mu buzima bw'umukristu buri munsi buri munsi. Kandi ntagaruke aho, ugiye no muri Yakobo 4:9, Yakobo yanditse ngo nimushavure murire muboroge, ngo ibitwenge byanyu nibihinduke imiborogo, n'ibyishimo byanyu bihinduke agahinde. Aya yose ni amagambo y'Imana. Nacyo gituma nshaka kuvuga yuko kwishimira mu mwami Yesu, naho ijambo ry'Imana ritusaba ko dukwiye kwishima iteka ryose, rivuga ko tudashobora guhura n'iki n'ibitubabaza,
tashobora kurira tashobora kugira ibyago ko twamaze kumva kuri uwo murongo ko Yesu ararira ni cyagihe usimye gutya 11 ni cyagihe agera ku gituro aho Lazaro bari bamuhambye icyamurijije cyane no kutizera kw'abantu reka turebere hamwe icyatuma tugira ibyishimo by'iteka nk'uko ijambo ry'Imana bidusaba icya mbere nashaka ko turebera hamwe ibyishimo by'iteka kwishimira icya mbere nashaka ko turebera hamwe ni kwishimira muri nyagasani ntabwo ari kubyiyumvamo gusa ntabwo ari feeling ntabwo biterwa n'ibintu bufite kwishimira muri nyagasani uko nari maze kubivuga mu gice cya kane ku murongo wa kane ni itegeko Imana ishaka ko twishimira muri nyagasani kwishimira muri nyagasani icya kabiri ni ukunyurwa nibyo ufite ni ukunyurwa nibihe urimo kandi ukiringira Imana mu byirimo byose ko Imana ifite igisubizo kandi ko Imana iri kumwe nayo kuko mu gihe turi ku isi hari igihe tuzishima hari igihe tutazishima kuko duhura n'iki n'ibibazo bitandukanye ariko mu gihe uri muri nyagasani mu gihe unyurwa nibyo ufite mu gihe unyurwa nibihe urimo ibyo byishimo uzabifite uyanditse aya magambo reka tumutekerezeho ni Pawulo igihe yandikaga uru rwandiko ntabwo yari amerewe neza yari no muri prison yari afunzwe atotezwa n'iki kubwo ijambo ry'Imana kuko kwamamaza inkuru nziza uko nabibabwiye iri jambo rigaruka inshuro 15 mu rwandiko yandikiye abi Filipi turasoma kandi na cyagiye yari amaze gukiza wa mukobwa yaragwaye amadayimoni yari hano mu mudugudu w'i Filipi ni naho bamufungiye kuko amaze gukiza umuntu arwaye amadayimoni igihe yari afunzwe ari kumwe na Sila bari muri prison icyo bakoze ni iki bahimbaje Imana ntabwo batwawe n'agahinda batekereza ko bahowe ubusa ariko basingije Imana kuko bazi ko batotejwe cyangwa bafunzwe kubw'ubutumwa bwiza mu yandi magambo nari kudavuga bariko baranyurwa n'ibihe barimo kuko bazi ko ibyo bariko barakora ko ari ukugira ngo banezeze Uwiteka Imana yabahamagaye iyo turebye kuri icyo gice nyine cya Filipi kane ku murongo wa 13 aho twasomye handitse ngo ibyo simbivugishwa n'ubukene kuko uko ndi kose namenyereye kunyurwa n'ibyo mfite nzi kubaho gikene nzi no kubaho gikungu aho ndi hose niko byamera kose namenyereye guhaga no gusonza menyera kugira ibisagutse no kugira bike mbashishwa byose na Kristo antera imbaraga kuna imaze kubatuma na imaze kubabwira ikintu cya kabiri ni kunyurwa uko Paul yabyanditse ari atwereka yuko ko yamenyere kuba igikene yamenyere kuba igikungu kandi ashobozwa na Kristo kuko ari wa muhimbaraga iyo niyo ntambwe nagomba kuvuga ya kabiri ko kugira ngo umuntu yame yishimye iteka ryose nuko akwiye kunyurwa n'ibyo afite nuko akwiye kunyurwa n'ibihe
arimo reka mbasabo bari ko baranyumva igikenewe cyane nuko tukuye kurushiriza kwizera imana aho kwizera ubwacu igituma kenshi n'ibyishimo tukunda kubibura haraho twizera ubwacu tukizera n'abantu uzarebe iyo wizeye umuntu hanyuma akaguhemukira cyangwa icyo wari umwitezeho ntukibone muri icyo gihe ibyishimo byawe biragenda reka twizere imana yacu kuko imana yacu ntabwihemuka imana yacu isohoza amasezerano twakwishimira muri Yesu iteka gute niko twabisomye mu Bitesalonike mwishime iteka icyo navuga icya mbere kugira ngo ugire ibyo byishimo by'iteka nuko ukwiye kwisuzuma nuko dukwiye kwisuzuma twenyine ubwacu tukareba ubusabane bwacu n'Imana yacu twizera icyo nicyo kintu cya mbere dukwiye gukora kuko ntushobora kugira ibyishimo by'iteka utafite ubusabane bwuzuye n'Imana kuko tumaze kumva ko dukwiye kwishimira muri Yesu dukwiye kwishimira muri nyagasani ntabwo dukwiye kwishimira ku bintu bifadika ntabwo twishimira ku bw'abantu dukwiye kwishimira muri nyagasani ni nayo mpamvu dukwiye kureba ubusabane bwacu n'Imana yacu uko bumeze mu kwizera kwacu hari ndakurisha cyane urwandiko rwa Bifilipi iyo tureba Bifilipi gatatu ku murongo wa mbere n'uwa kabiri Paulo yanditse ati ibisigaye bavandimwe mwishimire muri nyagasani sindambirwa kubandikira ibintu bisubiramo igihe bafitiye akamaro kabiri mwirinde zambwa arizo bagize abagizi ba nabi bakunda ibyo kwikebagura kuri kane kanugeza kuri gatandatu handitse ngo njye mfite impamvu zatuma niyemerera ubwanjye haramutse hagize uwibwira ko afite impamvu zo kwiyemera jyewe namuhiga umva nawe nakebwe ku munsi w'umunani ndi umwisirayeli wakavukire wo mu muryango wa Benyamini ndi umuheburayo butwi ku byerekeye gukurikiza amategeko ndumufarisayo naho ku byerekeye ishaka natotezaga umuryango wa Kristo ku byerekeye ubutungane buzanwa n'amategeko naho nari inyangamugayo iyo tusomye hano turabona uko Paulo aravuga uko yabanje kuba ariko yasanze ibyo byose ntacyo bimaze icyo gituma nkuko nayimaze kubabwira nti kugira ngo twishimire muri nyagasani iteka ikintu cya mbere ni ukwisuzuma ukareba ubusabane bwawe n'Imana yawe mu kwizera Yesu Kristo icya kabiri nashaka ko tuvuga ni ukumvira Imana kugira ngo ibyo byishimo by'iteka biboneke iminsi yose yo kubaho kwawe kugeza uzava hano ku isi ni uko ukwiye kumvira Imana ukayoborwa n'Umwuka Wera nuko nabivuze igihe Paulo ari muri prison kandi yari afunzwe akuri ku minyororo ntibyambuje kugira ngo ahimbaze Imana ashime Imana nuko yari yuzuye Umwuka Wera nuko yari ayobowe n'Umwuka Wera ni nayo mpamvu ya kabiri nagomba kuvuga yuko impamvu ya kabiri kugira ngo twishimire muri nyagasani iteka nuko tukwiye kumvira Imana kandi tukayoborwa n'Umwuka Wera Paulo kandi yandikira Abigalatiya igice cya gatanu ku murongo wa 16
reka tusome ku murongo wa 13 handitse ngo mukoresha neza igihe mufite nkuko iminsi ari mibi. Uwo ni Pawulo. Igihe dufite hano ku ntabwo ari igihe cyoroshye ko tumaze kumva nacyo tumashaka kuvuga yuko dukoresha neza igihe kuyoborwa n'umwuka ni process. Si kuvuga ko ari ibintu kwiye kuba umunsi umwe bikarangira ni ibintu bikomeza kandi kuyoborwa n'umwuka n'ukumvira Imana n'ukumvira ijambo ry'Imana n'ukugenda nk'uko ijambo ry'Imana ribidusaba. Abayoborwa n'umwuka ntabwo ari ukuvuga indimi. Abayoborwa n'umwuka nibo barangwa n'imbuto z'umwuka. Tubona mu Bigalatiya 5 nyene kuva kuri 22 kugeza kuri 23. Kwihangana, kugira urukundo, kugira neza n'ibyo byose tubona hariyo. Ibyo byo biranga abantu bayoborwa n'umwuka. Ni process, ibintu bikorwa rimwe ngo birangire. 3 nakubwira kugira ngo ukurushye kwishimira mu mwami wacu nuko kwiye gusuzuma ibigeragezo uburimo. Ntago bivuga yuko kwishimira mu mwami muri Yesu Kristo ngo ntago tuzahura n'ibigeragezo. Tura n'ibigeragezo kandi uzareba umuntu wese agerageza kugenda ku ijambo ry'Imana rimusaba cyangwa ridusaba ni nawe ageragezwa cyane. Rero mu gihe twumvira Imana tukwiye gusuzuma ibigeragezo turimo, tukwiye gusuzuma ibihe turimo tukabisuzumisha ijambo ry'Imana uko ijambo ry'Imana ribidusaba. Ushobora kuba uri mu bihe bikomeye ugatangura kwibaza ati si kubera iki ibi bimbayeho. Nk'ibihe Pawulo yari arimo atotezwa ariko yakomeje guhimbaza Imana. Nimba uri mu bihe bikomeye uri kuratotezwa uri mu bigeragezo bikomeye ukwiye kwisuzuma ukwiye kuraba iyo mpamvu urimo. Nimba uri muri ibyo bigeragezo kubwo kumvira Imana kubwo umurimo w'Imana icyo wakora wewe n'uguhimbaza Imana n'ugushima Imana kuko hari igihe tubura n'ibigeragezo ariko tubiteje. Nacyo gituma navuze ndi impamvu ya gatatu nuko dukwiye gusuzuma ibigeragezo turimo tukabisuzumisha ijambo ry'Imana. Nuko Pawulo n'igihe ariko aratotezwa nta kindi yahorwaga ntabwo bwari busambanyi ariko yahorwaga kubwo kuvuga izina rya Kristo. Ibyo byatumye ahimbaza Imana yishimira no kuba ari muri prizo kubw'ubutumwa bwiza. Abi Filipine twari turi kuteye cya mbere ku murongo wa 14 handitse nakadusome bavandimwe ndashaka ko kubamenyesha ko ibyambayeho byatumye ubutumwa bwiza butera imbere ku buryo abo mu ngoro y'umwami w'i Roma bose ndetse no mu na rubanda rwose bamenye ko nafunzwe mporwa Kristo. Ikindi kandi izi ngoyi zanje zatumye abenshi mu bavandimwe bakomera kuri nyagasani maze barushaho kuvuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Nagomba kubabwira rero bavandimwe igihe cyose turi mu bigeragezo ukwiye kwisuzuma ukareba ibyo bigeragezo aho bituruka cyangwa se kubera iki uri kuragerageza. Pawulo turabona hano nawe yari afunzwe yakomeje kuvuga ubutumwa bituma n'abamurindaga bakizwa kandi n'abavandimwe muri nyagasani bakomezwa. Icya kane kwishimira muri nyagasani. Uwishimira muri nyagasani amenye uko yitwara mu bigeragezo. Nababwiye yuko ko kwishimira muri nyagasani biratubuza ko
tugegwa ngo nibyaha amenye uko yitwara mu bigeragezo ashingiye ku ijambo ry'Imana uwo nuwe agira ibyishimo icya kane nashaka kuvuga uwishimira muri nyagasani kwishimira muri nyagasani ni yari muri bigeragezo ahimbaza Imana araririmba agashima Imana kuko ari itegeko umwami Yesu yadutegetse nkuko yabihishuriye Pawulo mwishimye iyo verbe iri muri imperative ni itegeko iyo ari itegeko rero nta mpamvu yatubuza kugira ngo tugire ibyo byishimo muri Kristo ni itegeko Imana ishaka ko ibyo byishimo bihora muri twebwe icya gatanu kwishimira muri Yesu ufite ibyishimo muri Yesu araririmba ariko gushima Imana kuko tubisabwa ntabwo ategekwa kuko niba biri muri we nkuko tubona Pawulo nari muri prison yahimbaje Imana Pawulo kandi atwereka yuko abuzi umwuka wera bararirimba icya gatandatu bakorera Imana bishimye kuko tubibona mu rwandiko ariko turasoma igice cya mbere ku murongo wa 12 handitse ngo muri Filipi bavandimwe ndashaka ko kubamenyesha ko ibyambayeho byatumye ubutumwa bwiza butera imbere abuzi umwuka wera bakorera Imana bishimye icya karindwi bahanga amaso ku mwami Yesu amaso yabo ntabwo bahagaze mukurure bibintu ntabwo bahagaze kuko yumva ko ateye ariko bahanga amaso kuri nyagasani kuko ari wabaha n'ibyishimo uko ari nawe bakorera Abikolosayi gatatu ku murongo wa kabiri handitse ngo muhoze imitima ku byo mu ijuru atari ku byo ku isi kuri kane kuko mwapfanye na Kristo kandi ubunyigo bwanyu bukaba bwarahishwe hamwe nawe mu mana ubugingo bwanyu kane nyakuri ni Kristo ubwazagaragara rero namwe muzagaragara muri hamwe nawe mufite ikuzo uwo tukwiye guhanga amaso ni Kristo kugira ibyo byishimo nuko ukwiye guhanga amaso kuri Kristo icyo umunani aricyo ndangirizaho ni kubaho mu kwizera atari ukubaho uko wiyumvamo atari ukubaho ku byo ubonesha amaso ariko ni ukubaho mu kwizera nkuko Pawulo yari abayeho ubaho mu kwizera ubwo twagiye tubibona ni nawe anyurwa n'ibyo afite ndetse na circonstance n'ibihe abarimo reka ndangize kuri mu Baroma ni Pawulo yanditse igice cya 15 ku murongo wa 13 after none Imana yo soko yo kwiringira ibasenderezemo ibyishimo n'amahoro mukesha kuyizera kugira ngo mubone kwiringira ku buryo busesuye mubashijwe n'umwuka w'umuziranenge ibyishimo bikomoka mu kwizera bavandimwe reka ndangirizaho ibyo byishimo para twandika ko dukwiye kwishima iteka ryose n'ahandi bishobora gukomoka kuko twakwiye kwishima mu mwami wacu Yesu Kristo nuko tukwiye kugendera kwitumaze kumva bigira ku munani
subiyemo mu magambo make suzuma neza ubusabane bwawe n'Imana icya kabiri kumvira Imana icya gatatu suzuma ibigeragezo urimo icya kane uko witwara mu bigeragezo icya gatandatu ririmba ko nikimeze kirangwa ko uzi umwuka wera icya gatandatu korera Imana wishimye icya karindwi hanga amaso ku mwami Yesu no ku masezerano yayo cya nyuma cyo cy'umunani baho mu kwizera atari uko wiyumvamo cyangwa kubyibona reka rero ko ari iteko ry'umwami wacu Yesu yatutegetse n'indumwa Paulo adusaba ni itegeko tukwiye kumvira nimureke twishimire muri nyagasani uko parabidusaba murakoze.